Nyasha wababanyugururira. Ibintu ntabwo ari ibyanjye. Reba tata we. Nyasha wababa. Mama yake na mama. Komera. Komera. Kibondo. Ayiwe. Azubaka umuseso. Amaguru nayo. Nayo. Ubu se waciye? Wagira ngo tujye mu rukiko. Icara karibu. Icara. Ntiwicare hasi. Ntiwicare hasi. Oya, icaraho hano. Aho. Sureba. Ndinda mbura umugabo gute kari akabwa kabatiri ntigahari. Kandi nta mukobwa agira tereta nanjye wagira ngo mfite ikibazo cyo mu mutwe. Ngomba kumuhereza izi ndabo kwa kundi nabonye neza neza babandi ba muri za Kigali babigenza. Ikindi sibakoresha uruziga se, ndagenda musesekeshemo ugutoki kwiwe, nashaka ashyiremo igikuma ndamwamba nyine ndamushatse birarangiye. Nta mpamvu yo kugumirwa mfite umugabo njyewe. Urumva mukobwa mwiza, njyewe rwose pe ni wowe nikundira, ni wowe nifuza ko tubana rwose. Iwanyu bashake babyemera. Bazabyemera none se jye sindi mukuru. Kuko umutima wanjye nawe uguha. Reka nshyire n'iki gikapu hasi umbwire neza. Ubwiza ufite. Urukumva? Yego. Ngeyo nkurebye nkahera ku musatsi nkamanuka nkareba nibi bikukuri byawe rwose ibyo bitari. Nta nubwo Bikira Mariya we ubwe yaza ngafungura imicumi y'inkweto zawe. Bikira Mariya? Bikira Mariya. Wabyaye Yesu? Wabyaye Yesu nyine. Reba utu turenge. Tujyanye n'utwanjye neza. Akuzi ko bisa neza sheri. Si ubibona? Ariko turajyanye. Turajyanye. Korate. Reba. Turajyanye neza, ndasa neza. Urabona ko ndi umwana wo mu bakire nyine. Nawe ugomba kuba umugabo nka data. Data ni umugabo mwiza. Reba ukuntu afite umukobwa. Ariko nawe ndi umusore mwiza urambutse. Bivuze ko tuzatubyara abana bafite ibirenge birebire nyine. Nambaye neza. Yuwe. Dore igihori wagira ngo ni ahubwo nongeye kuyifatanya ishyire batiri. Ngwino nkujyane ngushyire batiri. Uzi ko mfite umugabo mwiza ndamukunda noneho urazi kamubwire. Noneho batisita nta mugore agira. Noneho papa yahoraga nuka ntabwo uzashaka ntuzarongorwa ntuzagira gute. None do si uruziga babambika ndagenda nyine ndahita musesekamo. Noneho dore n'indabo nazizanye waje nkamugushyira nyine ko ari byo byiza yahita nkunda nta shiti. Ngwino mugushyire arahita nkunda nta shiti. Unasa kuhinnye ibi ngibi. Ngwino tugende. Hari ubwo uri bundye mufate ntabwo uri buze kundya. Nundye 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 unayibwa bareka mfate amahembe neza neza wagira ngo ni inka y'iwacu. Nundye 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 ngiye kugushyira batisita. Nundye nundye ngiye wigenda njyewe ndi mwiza. Ni ukugushyira batisita nase kuri kugenda. Ngwino ngwino shaba ibi bintu n'ubundi ndi kubona ari ndebera arigendeye. Baba baravutse kwandi. Ntituzatwabya abana barebare. Barebare beza. Jiri wanzanza hamwe na kiriwa yaya hamwe na karidombe karabandaje. Jiri wanzanza hamwe na kiriwa yaya ngakate karibombe yitukaraba kuko naje. Mbona se uza uri kubyina ninde wakuvuga ko hano ushaka ababyeyi? Hano hantu nta kintu kirimo. Wasaze? Noneho nasize papa wanjye yagiye gutema umutumba nyine ngahereza inka. Si uvuga icyo uje gukora. Ndagukunda rata. Yewe uramukunda? Ndamukunda ni mwiza. Ntabyo ubona? Ntago agukunda. Reka mbikwereke neza, buretse mbikwereke. Nje kuguhereza musigaho ibyo bintu gufata icyo kinwa cyawe ugikoza kuri uru runwa reba wajya birakureba. Njyanje kuguhera warakuye uwo muhungu wagikobwa we. Ni uwawe se kari uwanjye rafashe. Reka turebe ibyo ari korogotwa. Narekura. Rekura. Nakurekure nyine. Nakurekura. Ako ntabwo nje kugutereta. None uje gukora iki? Narenje kukubwira ko papa yagiye gutema nyine umutumba wo guhereza. Ibyo ntacyo. Genda uzane ku gitoki cy'iwanyu se umuntu asogongere no kuri ako kabo. Oya. Naje kugutereta nyine nyibutsa bya bindi babagabo bo muri za Kigali bakora bagiye kwambika abagabo inzira. Iyi miyenzi harimo ikivovo kumva hakabamo. Oya ntabwo ari ikivovo dore nguye mwumbati n'imiyenzi. N'imboga za mutibikane bino byatsi se wabyaye. Hano hari umwana urwaye inzoka se? Nje kuguporopoza niba ari ukugu nguje kugira ute? Ni bya bindi gusa abagabo bakora bagiye guhereza bamwe baba bameze gutya indabo. Ikintu cyiza ujya wumva icyongereza? Dore hari uwabukinze. Si babikora gutya se bagahita baretse. Si babikora gutya ubundi barangiza bakagira gutya. Bafite nkabanza nkibwirira batiri wanjye. Uyu musazi niwe mukundana. None se uri gukora ibiki? Data nyine nashakaga kuza kugira ngo wazamuye ibya bitoki byawe wagira ngo ni ibyo ujya gucukuza ibirayi by'abandi. Nagende nave hano. Zana wambike impeta. Urankamya bikuru ufunguzo ngo ni imbere ni impeta. Ntabwo uzi ko wacuramye ubwonko. Urusaha rubwo ari urufunguzo ko nase si uruziga bafata bakagenda bagahita basesekamo urutoki. Ase reka nkubaze. Si ibingibi njya mvuga ngo haramu igenda ku muntu ku manywa y'isambu. Kungendaho n'undi munsi. Wowe ariko wowe uzi ko ufite ubwenge bupinye ku kipe. Ndakanywa. Zana useseka muri uru ruziga nese cya mbere si ikintu gifite uruziga. Ugaseswa n'iminsi wigenda ku bipe. Akira batuzi utaratsa nkakwambika impeta. Bikoze iki? Ubijyane mu cyumba cyawe nyine ujye ubireba kubera ko nakwambitse impeta ndashaka ko ngushaka. Bajya baca umugani ngo uwo ukunda nawe abakunda undi. Njye nkunda uriya usa n'imyenda y'umukara. Ukumva? Uriya nta kintu kimurimo ariko njye asubize ko kuva. Iyi nzobe yawe wagira ngo waritukuje. Akira impeta bati. Shyiramo igikumwe. Ngushyiriremo niba ushaka. Oya ni wowe ugomba gushyiramo. Batese tabaretse bakwambika impeta bati. Imana intabare kuko ngiye gukora icyaha, sibyo? Batisi waretse utazatuma mvuza induru ku gahinga bati. None se ujya kuyivugiriza iwanyu wowe ukavuga idahiye? Waretse nkaguhiza indabo nubona ko zatangiye kuraba. Izi ntago ari indabyo. Wagiye kwahira imyumbati ngo ni indabyo. Ni indabo ndakwamba batisi. Waba ufite imiyenzi impeta. Batisi. Nese umwana musigaye mukora iki kuki mutakurikiye abatesita? Muyarakariwe nari nabazana ntagira unkurikira amazi. Wowe ntabwo nari nakuzanye ngo kariya kagabo kakwambare. Nawe tumva amafuba. Nari nakwambaye kugira ngo badusitaze kubona ko nambaye neza nk'abandi bakobwa. Muretse murataza kubabwira papa. Umugabo azajya aza kuntereta arangize ngo sheri ndagukunda ari gukundana n'abasazi. Mbi inyuma. Umva mukobwa mwiza. Inyuma. Mbabarira ni ukuri kw'inyanya, reka nkubwire. Mbi inyuma, sanga uriya musazi wawe. Ngaho none se nsabe igikuta imbabazi, ngwino nkubwire basi. Nushaka ugende wigumane nayo. Umva, nyumva rimwe rya nyuma, sibyo? Rimwe rya nyuma, ni ukuri kw'Imana ndagukunda, sinzi niba utabibona. Utukundana n'abasazi, biriya bihuru yazanye, njyewe urabona nawe urinda. Nyine umva icyabaye, si wabibonye nawe? Niba uri kunyihomaho, si njyewe umukunda, kandi biriya ni ibintu bibaho mu buzima Nese busanzwe. yakuzaniye indabo mudakundana? Indabo nyine ni kwa kuntu umuntu asara, agasara atora amashashi. Wabonye iwacu kwa Bakundukize twarabuze ibihuru nka biriya? Nyine ndabizi. Ko waje rwose ndabizi. iwacu wigeze usanga hari ibihuru? Ahubwo wakambaje aho ngeze ntegurwa. Ubu se urabona uko nsa uku nguku? Ndakubona. Ndeba neza. Ndakubona. Urabona ndeba? Ndakubona. Uri kumbona neza? Ibirongoranwa byose maze kubitegura, ahubwo wambwira. Wateguye ibihuru? Hmm? Wateguye ibihuru? Dore ibintu nakuguriye cyane. Ubu umuntu bazanira indabyo z'ibihuru. Umva nyine, banza Gute wumve. wambwira ko ufite ibirongorano? Utankatira ku manywa yawe, nakuguriye amakariso, kumva? Icyo ni icya mbere. Ndagenda nkugurira intuza, urareba hari utuntu bambara nijoro abantu baryamye, batwita iki? Batwita iki? Iki? Bita amanayiti. Manayiti, aha, amanayiti, sibyo? Ikindi, urareba mukecuru yarapfuye, noneho amaze gupfa ingutiya yambaraga mama yanga kuzambara, ayanze kuzambara, navuga ati reka nzibike kugira ngo nzazikwihere ujye uzituramo. Icyo si icya gatatu? Icya kane, mushiki wanjye afite ibere rigera ku birenge, ukumva yagize nka gutya ahita azimya na buji. Namubwiye ati rero dore amasutiye arakwanze, yanyihere amasutiye barayampaye. Ubu ngubu ni ukuvuga ngo ibikoresho byose birahari, igisigaye ni ukugutamamo. Ubu se njyewe uzajya unyambika amasutiye mushiki wawe n'amasurujipe nyokuru yambaye? Ndetse ndi umwuzukuru wa nyokuru? Ngaho ngira impuhwe. Ndi umuzimu wa nyokuru wawe? Mbwira ibyo nkora basi, niba utabishaka ibyo ngibyo. Yewe, ndeba. Ndi kukubona, ndi kukubonesha amaso atanu, ndi kukubona pe. Uzajya ujya gutereta abo muhuje urwego. Cyakora nabonye waberana n'uriya musazi. Ntuzongere kubanza imbere n'undi munsi ngo ndi chéri wawe, sibyo? Iyo baba. Uzabaririza inzira iza kwa data, nanjye nagatangaye ngo Wagira impuhwe se ngo ko ndi kumva. Mbonyeza abasore ngo maze gukura, ngo ngiye kuva ku ishyiga ry'iwacu. Gira impuhwe, ntinyarire iyi ndobo y'aya masaha ku Nushaka zuba winnye. ku zuba N'ubundi ry'igikatu ntacyo gutya. uramira, byarangiye. Umva, ikaraga ujya kureba abasazi bawe. Umva, nakubwiye ngo ntuzongere gutera intambwe igana kwa Bakundukize n'undi munsi. Gira. Watinya Imana wagishubatiwe. Sha, wanga rimwe ugatora zeru. Ubu se nanze nyiragahitirayo gahitanwa n'iminsi, ariko niyo nakwumva nzarinde pfana, ariko ntashatse nyiragahitira, nibashake bazampambe manikara. None nabuze byose nk'ingata narye. Wamanaguye. Nari nagiye kwambika impeta hamwe n'indabo n'abakiriya batesita, none sanze agiye gushaka undi mugore. Nta wundi muntu ufite kuri iyi si wakumva ibibazo mpuye nabyo. Kuva navuka nta muhungu ndigera mbona uza kuntereta, none ntuwagize ngo ngende mwiteretere, sanze byararangiye. Yandereye impeta. Akira se nyine nawe turashaka kuzanga mbaye uzavuga akarengane nawe nabwo njyewe ndashaka mpita njya kwiyahura kuko ntabwo nakwanga n'abantu ngo n'inyamaswa zinyaga kirazira.